Turayitangiye. Nita kuryohera birakureba, gipfa kuba wampaye amafaranga yasikegariwe akiri mu mifuka yanyu yari yanyu. Barimo arakora umurimo wa Yanga ntaretse, ariko nkababwira ko ntunze n'umunwa. Ni ba sebayazana, abagore ni ba nyirabayazana. Nyiranaka bari nyiranaka wa se ni wa nyiranaka, abagabo ni se naka wa se naka wa kanaka. Sikegariwe. Abakobwa buriya rwose sinzi ko no mu ijuru bazajyayo. Bo mu ijuru, abantu ngo bagaragaye baragiye mu ijuru ni batatu: Eliya, Enoka nande wundi harya? N'abamarayika bavuye mu ijuru banagaragaye. Y'Imana ijya no kurema yaravuze iti: "Reka dukore umuntu dusa nawe." Ibonye umuntu ari wenyine iti: "Reka turume ikizamunezeza." Abagore babaremye nyuma, nta mugore uba mu ijuru. Wajya no mu muco nyarwanda ugasanga umuntu arakubaza ngo: "Niko, vuga igisokuru cyawe." Nta kinyogokuru kibaho, nyoko arapfa agacaho. Ntabwo ari mwo kwiheba, ntabwo mbacyuriye. Hano barababaye, baravuga ngo Yanga yatuziye. Ariko abagore bambabariye, ntabwo mbatutse. Mu ijuru muri yo muruzuye. Bikira Mariya yarababanjirije, ariko ngo yapfuye kuwa karindwi, sinzi ko yazutse. Bajya babeshya ngo: "Bikira Mariya ngo udusabire." Igikobwa kirimo kwishyuza pipa amafaranga ngo: "Mpereza," kandi kirareba inaha, kaho kari hakurya. Filimi iraha. Umwana kumbe batangiye nabo kwibaza. Nta musirikare uryama, mujye mumbaza twebwe. Ndakubwiye aho twaciye mu matanura yaka umuriro. Niyo mpamvu kuvuga ba pipi bayakuntoryi bariya ntabwo bagemba mbifitiye. Umuntu yaciye mu itanura ryaka umuriro umukangisha izuba ngo ryatse cyane. Esike gusa ubuyu mpaka zigiye mbishyura kare. Yaba bose ba Nkongoro uzababaze, ba Congo bariya bari ku muryango, ba Oscar urugingo rw'impeke uri unuka nk'isekurume ishaje, nayo kuzana namwishyuye buriya nuko kanyambuye kakagenda. Ndavuga: "Genda uzapfa utyo." Yakuze yagiye andimo imyenda ibirarane. Reka da, narakabwiye yakuza: "Ngwino upfa, ujye upfa kubyinira abantu mbere yuko mbere mbasobanurira." Kati yanyishure inzara imeze nabi. Kumbe hari ikigezi cya cyakirwa, ni urukwi ngo ni urukwi, bimwe bibakarangisha ngo ni urukwi. Kobwa kamfashe giti mu rugongo rw'urugabo hasi. Dore filime, dore filime. Ndagutera ibyuma mukeri birakandagira, bifitemo amaraso y'urujetiri bazi. Kangukane mu gitondo arasa neza. Bakobwa ba Matimba, abakobwa b'igahanga na Nyakariro, mwakwiza kujya muryama uboroshe, wanyoye n'icyayi, ku buryo mu gitondo utabyuka ufite ifemba, ingonera zakurenze mwuka apfamwe. Kobwa Matimba, urabyuka ukajya ngo akavampa yamwegeranye. Bita chérie, afite ikintu cy'igituna wajya ngo ni ikibyimba kiri mu jisho. Mwirira, mwirira, bibaho. Kobwa nguyu, abakobwa ba Matimba, mwuka apfamwe, mwakwiza kujya gushyira indimu mu maso kugira ngo atukure atya. Abo bareba umukobwa rwose ushobora kubona uwo mugabo batarwana, ariko cyane bodyguard zampamagare. Iyi wagira ngo ntungwe no gukora cyane, gukorakora se nkawe. Nukorakora urakora, urakoze cyane, ufite ubwenge nuko ari buke, ufite ubwenge buke aho kuyashima urimo urayatuka. Well, Sawa. your crime and punishment. How could I not? Urasa n'uri mu gihano kukizwe n'umunwa katawutu ni amaguru yaranamuhombeye ngo bari i Burundi, asigaye yirukanka muri ntuza muri sagapuraje. Ufite akabike aho ngaho. Umukobwa yiyakira akabike hariya, arabona cyakunze ariko kitazi kuvuga. Abantu b'umuco ntabwo bapfa guhubuka kuvuga. Ni nkanjye nyine kubabwira, mfite umuco, mfite uko ngenda, nditonda. Jyewe bakobwa nimutanyiteretera murakapfa, sinzababwira, murakicwa n'uburoro. Mujye mumbwira. N'ikindi kinjiye kimeze nk'ingunguru. Hey! Ubwo narabutwaye ariko ugira ngo reka yewe urumva, reka nicecekera ahubwo reba filime kicwe n'uburoro. Hey! Bazanye za jeep na za cross country. Izo modoka ngo ni amajipe, ntabwo imodoka zose ari amajipe. Jeep ni imodoka yitwa jeep, ni nayo yitwa jipe. Izindi ni imodoka ndende nk'uko bisanzwe, ntabwo zitwa amajipe. Nkuko muzi utuntu tw'utwaro, abantu baragenda bakiturira mu byaro, ugasanga umuntu yaratuje pipi. Sinzi icyamuzanye mu mujyi nyakwicwa n'uburoro cyane. Imbaraga se yajyagaye? Urebye ukuntu ateye, afite ijigo rimwe ku isura, ahandi nta jigo rimwe. Inde? Vuga cyane, ntabwo numvishe. Nuko hari abantu ureba ukavuga ngo uyu yajyaga he? Akwiye kuba acukura imisarani mu byaro akaza mu mujyi. Pipi niwe mvuga nke cyane. We yari kuba ari umudahamba nahamba abantu. Kijya kiza cyakubita na salle yuzuye, ngo aba bose bapfiriye rimwe naba nkora. Yajya gicunga abantu hano, wajya gicukura imyobo ngo iki cya Sankara cyo nimukireke, cyifitiye amajigo yombi, nta kibazo. Kiraka cya Sankara cyarize, ntimukagikinishe na cya Junior. Zutse ngo nongere nkice bwa kabiri, cyangwa ajya umuntu apfa akagaruka kuyo ni umwica n'umuzimu uzawiciremo. Hari igihe imizimu twibeshya akaba ariyo yaje tukajyaho n'abana. Hari umuntu wambwiye ngo yakuza baramuroza arapfa, ngo bamurogera icyangugu. Ejo bundi mubona i Nyamirambo, narabanje ndiruka nzi ngo nakazemo, kandi yakuza n'ubusanzwe asa na rutumivu. Nabonye asa nawe, ndavuga ibi ni iki, ibi ni iki? Ah, buriya yakoze yaragarutse n'i Nyamirambo ngo bamushyiremo kanyukumve, kandi akunda gutega hari Matimba nimugoroba, atanga 5 ngo bakamugarurira. St Petersburg, Russia. Tugaruka muri wa murwa umwe bavugaga ko agakobwa. Ubundi nta mubosi ugomba gusa nabi. Abantu basa nabi ni abantu nka ba Didi na bayakuza. Didier ntatinya kugenda muri boda boda muri Nyamirambo bamureba, ukamenya ko rwose yakasiriwe. Yakuza nawe nuko waba ameze nka rutumivu. Nta mubosi ugomba gusa nabi. Ibyo ni ingero zifatika, mujye mureba yanga. Biteye akababaro abantu bakangiza umwuga w'umuntu ngo nuko yagiye i Burayi. Nagarutse sha, nibajya kubyinira mu magunira barakapfa. Go straight ahead past that building. Mu nzira. 200 meters. Abakobwa beza ntibakishyure muri The One, ndabizi se ni ingunguru, ni ingunguru. Abaza bahirimanga bajya bishyura. Hari igikobwa cyiza rwose ukabona kirihirika, wagira ngo ni ikigunguru kirimo gutembera ahantu. Ntabwo mututse murasa ibyubaye, ariko ntabwo ari uyu. Iki kizanye iduka bagendana cyajya gupfa, narumiwe. Yewe, ni wa mukobwa. Ikindi gifite cya bya bindi ngo ni ikarito iki. Inzira abagabo bagenda, abaswa bakwebye imisoro ya gavumenti baragenda bashinga amaduka y'amakarito, birirwa bayazengurukana. Gavumenti yacagusoresha kikinyabya inyuma. Bastards. Abaswa, bastards. Bastard ni umwana uta ise w'umuntu iyo atazwi bamwita bastard mu Kinyarwanda. Ubwo ni iki harya? Nuko abenshi hano muri Matimba rwose, abakobwa basigaye babyara hano Matimba basigaye bameze nk'inkwavu, ugasanga umukobwa afite utwana turindwi yatubyaye icyumweru kimwe. Ese base ni bande? Ngo ndibuka na Nkongore yarimo muri iyo kipe atazi umwana wariwe. Iyo ugakora amakipe mbuyi twiti wa Nyamagabe, ndavuga wa Nyamagabe na Bitoko. Bitoko yararenganye shahu, Bitoko yararenganye, aho ugeze hose usanga bamuzi. Mugenzi wabo bageze aho haba mu muryango ntawe akigira. Uyu mukobwa arimo aririza nk'ushaka umugabo. Uriya bantu we, buriya nk'icyakugira gutya akegererwa n'ikigabo kimeze nka pipi ngo urebe. Niko, ihangane, sicyo kivuga yawe gifite amakara ashyushye kiri mu kanwa. Ihangane, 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 buriya ibintu byose tutabikemura. Eh? Ndavuga pipi nyakupfa, avuga amagambo menshi sha. Uramuzi nawe ya data we, yakubwira ati indege ejo tuzayikora. Njyewe ubwo ngiye gukora kamera iguruka mu kirere ikagenda nka rokoboteri, ngiye gukora filime ndusha iyo Yanga yakoze. Eh? Imodoka nzagura nimeze nk'iya Yanga, kandi ubwo agendesha igiti cyarabyimbye, umuvupo urasohoka, umuvupo mu gitsinziro nyakwicwa n'uburoro warasohotse. Ni akakubwira ibintu nka miliyoni. Abagabo baryamye zaryamye nawe. Hey, uzi ko buriya wagira ngo bari iwabo sha, kandi banyoye inzoga. Target ubu ni mbi, umusinzi arimo gufata target. Olivier ni Olivia, Oliver ntabwo ari Oliver. Ariko my friend, nimba mbabwire je mbarandukanye n'abandi bapapira. Aka gafite utuboko wajyaho ni imifupa, kari kahakanye. Ufite ubwenge buke, jya ureka tuvuge kicwe n'uburwayi. Ariko abagore mu ijuru bariyo, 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 nubwo Imana yavuze ati reka tureme umuntu dusa nawe kare madamu ngo.